twongeye kuguha ikaze nshuti tubana kuri channel yacu ariyo Kamere TV Show. Uri uw'agaciro, uri uw'ingenzi, uri uw'agaciro ubyumve. Wowe tubana kuri ino channel ugakurikira ibiganiro byacu ukaba wakoresha warakoze subscribe. Mu by'ukuri wakoze ibintu byiza kandi waduteye inkunga ikomeye, ndetse ukibuka no gukora like. Ni iby'agaciro kandi ni iby'ingenzi. Ndagusuhuje rero aho uri hose, igihugu waba urimo icyo ari cyo cyose, wumve ko nkusuhuje kandi nkuhaye ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi, ari ibyatambutse, ari n'ibizakomeza guca kuri ino channel. Uhawe ikaze ibihe byose. Nkaba nkubwira ngo niba ari kukigera kuri channel, kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bya buri munsi ujye ubibona bitakugoye, cyane ko ibiganiro bica hano ari ibiganiro byiza, kuko turebera hamwe ibintu byagufasha mu buzima bwa buri munsi, mu burwayi duhura nabwo bitewe n'ibyo tucamo n'ibyo tunyuramo, ndetse n'ubuvugizi bumwe na bumwe ku bantu bagiye batandukanye. Nkuhaye ikaze rero, njye muri kubana ningiwe Kamere Dalila, tubana kuri ino channel yitwa Kamere TV Show. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kiganiro cyiza cyane, aho tugiye kurebera hamwe n'ubundi ikibazo cyerekeranye no kurangiza vuba. Ubushize mu biganiro by'ushize nabivuzeho, ariko nababwiye ko ntazahwema kubashakira ibyabafasha. Niba bimwe byanze ugomba gukoresha ibindi bigomba guhura n'umubiri wawe kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Iki kintu ni ikintu gikomeye cyane, kuko muri rusange ibintu byerekeranye n'imibonano mpuzabitsina nibyo nakwita ngo ni inkingi ya mwamba mu kubaka urugo. Iyo rero harimo ikibazo ntabwo biba byoroshye. Ni nayo mpamvu rero nzi neza yuko abantu benshi iki kibazo cyerekeranye no kurangiza vuba bagifite, nk'abagabo bubatse, ndetse hari n'abasore bamwe na bamwe usanga bafite iki kibazo. Nk'uko nabivuze ubushize, iki kibazo usanga ahanini giterwa no kuba ugira amastress, ushobora kuba warikinishije, ushobora kuba urwaye hypertension, ushobora kuba urwaye diabete, ndetse n'izindi ndwara zimwe na zimwe zataka ingingo z'umubiri, ugasanga ufite iki kibazo bitewe n'ibyo ngibyo byagiye bigwataka bya hato na hato. Hari n'ubundi buryo rero usanga umuntu agira ingaruka bitewe n'iki kibazo. Ushobora kuba utashobora gutera inda bitewe n'uko ufite iki kibazo. Ushobora kuba wagira ikibazo cyo kwibagirwa. Ushobora kuba wagira ikibazo cyo gususumira. Ni ibibazo byinshi bigenda biza bitewe n'iki kibazo cyo kuba warangiza vuba, kuko iyo urangiza vuba n'amasoro yawe akenshi aba ari make kandi aba ari amazi. Ahanini usanga n'igitsina kitagira imbaraga nk'uko bikwiriye ngo amaraso atemberemo ageremo neza. Niyo mpamvu rero nkunda kubabwira ngo nzakora uko nshoboye paka buri wese abonye ubuvuzi bwamufasha kandi akoresheje ibintu bya hafi, ibintu bya hafi buri wese yabasha kwibonera akabasha kuba yakwivura. Ndagukunda rero, nshobora kukwibariza wowe dukurikiye se biriya bintu. Hari utabikunda? Buri ndabizi ko buri wese abikunda, kuko ari umugabo ari umukobwa bose kiriya kintu ni ingingo ikomeye cyane. Sana sana usanga kiruhura mu mutwe cyangwa kikaguha umunezero muri wowe, ukirirwa umeze neza bitewe n'icyo gikorwa cyabayo. So rero tudatinze tugiye gukora umuti wacu, kandi umuti mwiza utabura aho waba uri hose. Usibye umuti umwe ushobora kutabona, ariko indi miti ushobora
kuba wayibona kandi nayo yagufasha ukagira ubuzima bwiza. So reka rero dutangire umuti wacu dukore, ubundi turebere hamwe ikibazo uburyo twagikemura burundu kigashira. Muri ubu buryo so nkoresheje mwatsi yacyo igitunguru, hanyuma ndafata indimu ariyo yiyi, nayo ndashyiraho umwatsi, ushyiremo muri ibi ngibi. N'umudamu ufite ikibazo cyo kuba atagira ubushake, ariko adashyizeho undi muti ngiye gukoresha, yabikoresha bikaba byamugirira umumaro. Hanyuma washyizemo igice cy'indimu mu gitunguru, and then ubunye bwa buki twavuze tuza gukoresha, hanyuma akana akayiko kamwe ndiwushyireho, kandi igice urangiza ibi bintu urabivanga, hanyuma iyo umaze kubivanga neza urabitereka bikamara iminota 15 umaze kubikora, hanyuma bwa buki burayenga bugahinduka nka ji. Kubyumva neza, hanyuma iki gice cy'igitunguru ukagikoresha ku ifunguro ryawe rya mu gitondo n'irya saa sita ndetse n'irya nimugoroba. Utabishoboye saa sita ukabikoresha kuri breakfast mu gitondo, ukanabikoresha nimugoroba. Hanyuma uyu muti urawufata ugafata nanone ikiyiko kimwe cyawo, warangiza ukabivanga, ukamara ukabivanga. No, ufata iki kiyiko cy'uno muti, warangiza kuwufata ukakinywa nijoro ugiye kuryama wakonsomye nanone ino salade y'umuti igizwe no na bwa buki twavuze, igitunguru na n'indimu ndetse n'ubuki. Nyuma y'iminota 15 dore ukuntu biba byabaye, ni nk'amazi, biba byabaye nk'amazi. Wowe urabirya bino bintu biragufasha ku buryo
iki kibazo uko cyaba kimeze kose kwa kundi igitsina kiba kidafite imbaraga. Kigira imbaraga ku buryo kiba gikomeye nka gutya. Ariko mu gihe wakoresheje bino ukarenzaho nuno muti ikigo kimwe ugiye kuryama. So rero uyu ni umuti ukomeye wagufasha ugakira iki kibazo burundu ku buryo ushimisha uwo mwashakanye, ukagira sex igenda ifite imbaraga kandi nturanageze vuba. Uyu muti wagufasha ukakira ukamera neza. So ndagukunda rero twabanye ikiganiro tugitangiye, tukaba tugejeje ku musozo. Wowe genda ukoresha bino bintu kandi ntimukajya mubisuzugura. Ibintu by'umwimerere biba ari ibintu byizewe 100%, kuko turebeye hamwe ukareba ibigize igitunguru, ukareba ibigize ubuki, ukareba indimu. Ubwawe hari ama vitamins menshi uba ubura mu mubiri wawe. Tuba dukeneye gukangura serire zimwe na zimwe dukoresheje ibimera byoroshye, hanyuma za ngingo zidakora zikaba zabasha gukora neza, ukagira ubuzima bwiza, ugashimisha uwo mwashakanye. Ibi bintu ni ibintu byoroshye ariko abantu benshi ntabwo baba babizi, niyo mpamvu usanga bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye. So ufite rero bino ukanongeramo akayiko k'umudarasini, byaba ari akarusho naho utakoresha uriya uyu nguyu, ugakoresha ikiyiko cy'umudarasini ukabivangamo ukongeramo, ugashyiramo n'agatangawizi gakeya ariko ntushyiremo kenshi. Bizagufasha ugire ubuzima bwiza kandi ufashe uwo mwashakanye. Ndabakunda rero. Wowe wakunze ikiganiro cyacu, ndagusaba ko wakora subscribe niba uri mushyashya, kuko subscribe ikorwa rimwe niba warayikoze wagize neza. Kandi niba wanakunze ibiganiro byacu, kora like ndetse usharing inshuti zawe, kuko iki ni ikibazo gifitwe n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye. Ibi ni ibintu bizagufasha ari mu igogora ryawe, ari muri kiriya gice kijyana amaraso hariya, ku buryo ibintu byose bizagenda neza. Turabakunda. Imana ikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu. Na utaha. Ciao ciao. Niba ari ibintu biryoha, ni bino bintu. Biraryoha byatari. Baje kurya umuti uryoshye gutya. Ariko mwebwe muba muri aho ngaho ntimuba muzi ibyo mwakoresha. Sana sana nka ba bagore baba barabuze ubushake kubera zabona ko ibi ni ibintu bigufungura ukabamera neza, bitewe n'izobona ko uba waragiyemo. Ariko ubu ngubu ugiye ubikora kubera wabuze ubushake ukabura amavangingo kubera zabona po, ibi ngibi biragufasha. Umugabo we yongeramo n'umuti navuze, ariko umugore we ntabwo yongeramo unumwe ugakoresha bino byonyine. Ibi nabikoze kugira ngo nanjye nivure, si byo se? Ngomba kubavura nanjye nivura.